ni inama rusange ya gatandatu yahuzaga abayoboke bitorero ry'abametodiste kwisi yariko yari kubera mu Rwanda. Okay. Muri iyi nama rero abametodiste ku mugaragaro kwa baramaganye. Donc iyo nama yose yabereye hano mu Rwanda. Kwisi yari hano mu Rwanda. Tagira ngo na ni meto yo mu Rwanda. Ni meto international. Bakaba baramaganye rero abaryama nabahuje ibitsina kuko bavuga ko ari ubuyobe. Urumva kumugaragara barabyamaganye muri iyo nama. Icyo kinyamakuru cyanditse iyo nkuru cyitwa ngo iki? Ni kinyamakuru cyitwa Igihe. Umutwe w'amagambo uravuga ngo itorero rya Mutesi. Rekamanze ngire gutya. Reba hano Igihe nyukuri isari. Yabaye n'ibindi binyamakuru byajyaga byandika inkuru nziza nk'izi ngizi. Ndese na ikinyamakuru Igihe ariko gitangaza amakuru ahubwo iyo uvuga ngo abametodiste nibo. Ndaza gushimira aba metodiste yemereye kugihe. Uzi iyo tugira ibinyamakuru byinshi tugiye dufite ntidufite iby'iyobokamana byinshi bigiye bitandukanye. Hari aho iyo nkuru wayibonye cyo kubona Kigali Today nubwo yari yanditse ikinyamakuru cyose cyakoze iyi nkuru kudoshop. Aba umuyobozi w'itorero metodiste libre mu Rwanda Musenyeri Samuel Kayinamura yatangaje ko batazigera na rimwe bashyingira cyangwa ngo bahe umugisha mu rusengero abaryama n'abahuje ibitsina kuko bihabanye n'ibyo Bibiliya yigisha. Bitangaje muri ya nama nakubwiraga yaberaga mu Rwanda. Musenyeri Kayinamura yavuze ko bashingiye ku gitabo bita icy'imitekerereze cyashyizweho kwa kuva mu 1860 kidashobora na rimwe kubemerera guha urwaho ubutinganyi kuko ari ikizira. Yego. Ati kuva kera ntidushobora kwemera abashyingiranwa bahuje ibitsina. Mu mwaka ushize mu nama y'ikirenga y'itorero nabwo twongeye kubigarukaho tubwira abakristo bacu ko tudashobora kwemera abashyingiranwa bahuje ibitsina. Twemera icyo Bibiliya ivuga cyo gushyingira umugabo n'umugore. Ibindi ni ubuyobe. Dushatse twagarukira. Katugarukira. Buretse gatoya akantu nekereje kandi mwisi y'umwuka. Reba hano muvandimwe tuganire. Yego. Ubwo nari ngiye kuvuga icyo umuyobozi mukuru w'urwego rurebera itorero rya metodiste nawe yabivuzeho. Kwisi. Urakivuge nacyo. Musenyeri Joab Rahara wavuze ko ku ngingo yo gushyingiranwa nawe yashimangiye ko Bibiliya itavuga ibijyanye n'abaryama n'abahuje ibitsina ahubwo iha uburenganzira ishyingiranwa ry'umugabo n'umugore. Turekeraho. Reka nkore igikorwa cyo mu mwuka nkore profesi. Ubundi hari ibintu bibiri biza ahantu Imana iba bihagurutsa ku ntebe yayo ni ituro ry'umutima ukunze. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri ni isengesho ry'umukiranutsi niyo yaba ari umwana. Ngiye gusengera itoro rya metodiste. Ibi bemeje abayobozi babyo n'abayoboke babo. Imana yo mu ijuru izarihagararemo. Nubwo mu ijuru amatorero n'amadini atazarijyamo hazajya itorero rya Kristo ariko nibura impera umugisha w'abagabo. Mana isumba byose. Iki itorero rya metodiste kiyemeje uzahagararane nabo kandi ubarindisha imbabazi zawe. Nubwo andi madini yaceceka ubwiza bwawe n'icyubahiro n'ihema ry'ibonaniro ryawe rizamanukire muri iyi nzu yitiriwe izina ryawe. Amen. Nabo reka mbatere kugizamo kubasengera Roma. Mbonye nimbona na nimero y'umuyobozi w'itorero rya metodiste hano mu Rwanda nzashyiraho ituro. Umuntu urizi uyifite nubwo aba ari umushumba ukomeye nzashyiraho ituro kuko guturira ku mushumba nicyo kintu cya mbere ubusenze kabiri nk'umuririmbyi. Urumva icyo bita umushumba bo ureberera inama uhagarariye inama arahagarara akavuga ati ntibyemewe Bibiliya ntibyemera ariyo vare twizera. Ariko abandi baraza bahuhaho bavuga ati urabona uko byagenze nuko bimeze hari igihe ninjira iyo ngiye mu mwuka nuko bimera twaganira ariko hari igihe nize ubuntu bw'Imana isumba byose. Ha yes ikiganiro ni Gospel Vale. Twagarutse muri Gospel Vale. Na yitwaje. Vale muso ayizaye. Kimeze. Wari uri kureba muri Vale? Muri Vale harimo iki? Hari ahantu nari mbonye nari ndi gusoma inkuru y'ukuntu abantu babaye babi mu isi evo. Uzi ko babaye babi? Donc ino myuka y'abamarayika Imana yari yararemye iza kwivanga n'abana b'abantu bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka Imana yavuga ati nzahura nduhanya n'abantu. Uku kurama kw'imyaka 2020 niho kwaturutse. Imana yaricara yavuga ati njye sinzongera kurwanya n'abana b'abantu no kurama kwabo ndakugabanije.
gize 120. Yose sha ugihangira cyagera? Nayo ni ikigera aho urumva uko bagenda baba babi. None uwiteka yari yafashe n'umwanzu. Buri Imana irarakara ku rwego rwo hejuru hagati ngiye kurimbura ikizwe umuntu cyose. Tugirirwa umugisha witwa Nowa yigiriraho umugisha. Nowa ngo yigiriraho umugisha ngo Imana yavuga ati nta kundi nabigenza ubwo mbonye umuntu ukiranuka. Buri uzi ko Imana ibonye umukiranutse umwe mu bantu igihumbi bitera umutima wayo kujya kunezerwa no kwishima. Yego. Yego. Aha. Iyo ni vare nyine irimo kutubwira amakuru y'umurwa. Aha. Roba ejo twatrimo tuganira kuki kuri izi muvoma zigenda ziza z'aba sataniste bagenda abantu. Yego. Bakaza bakatwerekana nyine ibyiza byazo. Tukanaryoherwa. Ako twakanagira mu dugasanga ni umutego uparitsemo. Asanga harimo umushibo ukomeye cyane. Yego. Nibwo nyago twavuze kuba feministe. Uravuga uti nyamara kiragishora no kuba isaso. Yes. Y'ubutinganyi. None niba umuntu yica akavuga ko umugabo nakinamaze. Umugabo nawe akagira kugwa kuvata umugore nakinamaze. Ubwo harakurikiraho iki? Arajya kureba uwo abona afite ikinamaze. Mugenzi we. Ubwo n'umukobwa mugenzi we cyangwa umugore mugenzi we. Umugore mugenzi we cyangwa se umugabo mugenzi we. Sinzi abantu bajya bumva umutego uri mu mwijima ukuntu Satani aba afite ukuntu agenda azana ibintu byangiza abera n'abana b'Imana muri rusange. Akabazanira umwandu kandi hari umwandu ushobora kuza mu isi bigagurutse Imana kurakana. Yego. Yego. Aha, no mu minsi ishize ngira ngo ikintu cy'ubutinganyi cyaravuzwe cyane. Kugeza nubwo abantu bahagurutse muri ADPR hagaragayemo ikintu kimeze cyangwa gisa n'ibendera ryabo. Ariko wavugishije ukuri. Hagaragayemo idarapo ry'abatinganyi. Mujye muvuga ukuri nago nabo. Rirazamurwa. Rirazamurwa. Aha. Umuntu utabyemera ugihabwanye ku idini rya narababwiye ubwashize ngo niba ushaka gukizwa neza manzu ukizwe idini ubundi ukurikizaho ibyaha kugira ngo idini ritazakuzana ibyaha bishyashya ujye kuri Google tutagize iyo dutangana reference urebe muvoma fragiste y'abatinganyi iradarapuraza kurisangamo uku n'ukuntu barizama n'ukuntu barikora ndushaka nitwe ditinga ikiganiro mbwire mbigushyiriremo ni idarapo ryazamuwe tujye tuvuga ryazamuwe muri ADPR niho sengera n'itorero ryanjye ariko ryazamuwe baza kukwirukana uyu munsi banyirukana se kandi nkubwira ko nabanje kurikizwa mbere y'uko nyizwe ibyaha kugira ngo ritazakuzana kugira ngo nirinyirukana ntazahura n'icyaha cyo gutangira kuburana ngo idini ryanyirukanye njye niteguye mbere y'uko nateguye amahoro mu gihe cy'intambara. Aha, noneho rero ibyo bintu byarabaye ngira ngo abantu baranaceceka. Yes. Barahagurutse bayida ariko nabahagurutse na niba abantu badafite ishingano abazi ko baki kubavuze ko nta cyabaye ariko manzi rebe abazi ko hari ikintu bakikora abashinyo bagiye bashimaho gatoya baraceceka. Burankunda uno musaza witwa Ntwane Rutayisire ntajya arya umunwa ahita babwira ati ngenda shaje reka mbabwize ukuri. Iyaba abandi bashumba b'abasaza nka bari batugereraga ikirenge mu cyuno musaza n'ibintu bya biri amahoro. Bo urumva ibyo byarabaye abanyamadini baracecetse ntacyo babivuzeho. Yego. Bavuze reka mvuge ngo icyavuzwe nuko bavuze ko ntacyabaye. Icyo cyabaye reka mvuge ngo niyo speech dufite niyo discours dufite. Buriya umunyabinyoma mubi si ubu ari ikinyoma. Umunyabinyoma mubi ni umuntu z'ukuri akaguhisha. Uwo ni mubi. Umuntu z'ukuri akaguhisha. Ni mubi kurenza umuntu bari inkuru atazi. Roba rero tukiri aho ngaho ngira ngo hari mu minsi ishize hari inama yabereye n'aha ngaha mu Rwanda y'abametodiste. Ni inama yabaye ngira ngo mu matariki 26 z'ukwezi gushize kwa cumi. Ni inama rusange ya gatandatu yahuzaga abayoboke b'itorero ry'abametodiste ku isi yariko yari kubera mu Rwanda. Muri iyi nama rero abametodiste ku mugaragaro kwa baramaganye donc iyo nama yose yabereye hano mu Rwanda ku isi yabereye hano mu Rwanda tagira ngo ni meto yo mu Rwanda ni meto international. Bakaba baramaganye rero abaryama n'abahuje ibitsina kuko bavuga ko ari ubuyobe. Urumva ku mugaragaro barabyamaganye muri iyo nama. Icyo kinyamakuru cyanditse iyo nkuru cyitwa ngo iki? Ikinyamakuru cyitwa Igihe
umutwe w'amagambo uravuga ngo itoro rya Reka manze ngire gutye reba hano gihe nyukuri isari yabaye n'ibindi binyamakuru byajyaga byandika inkuru nziza nk'izi ngizi Ese na ikinyamakuru igihe ariko gitangaza amakuru ahubwo yuvuga ngo abamethodiste niwe yuvuga abamethodiste ndaza gushimira abamethodiste emereye kugihe uziyo tugira aba ibinyamakuru byinshi tugiye dufite ni dufite ibyo bakamana byinshi bigiye bitandukanye haraho iyo nkuru wayibonye cyo kwa na Kigali Today ndo bara yanditse ikinyamakuru cyose cyakoze iyi nkuru Photoshop aba umuyobozi w'itorero Methodiste Libre mu Rwanda Musenyeri Samuel Kayinamura yatangaje ko batazigera na rimwe bashyingira cyangwa ngo bahe umugisha mu rusengero abaryama n'abahuje ibitsina kuko bihabanye n'ibyo Bibiliya yigisha bitangaje muri ya nama nakubwiraga yaberaga mu Rwanda Musenyeri Kayinamura yavuze ko bashingiye ku gitabo bita ikimitekerereze cyashyizweho kwa kuva mu 1860 kidashobora na rimwe kubemerera guha urwaho ubutinganyi kuko ari ikizira yego ati kuva kera ntidushobora kwemera abashyingiranwa bahuje ibitsina mu mwaka ushize mu nama y'ikirenga y'itorero nabwo twongeye kubigarukaho tubwira abakristo bacu ko tudashobora kwemera abashyingiranwa bahuje ibitsina twemera icyo Bibiliya ivuga cyo gushyingira umugabo n'umugore ibindi n'ubuyobe dushatse twagarukira katugarukira buretse gatoya akantu nekereje kandi mwisi y'umwuka Rebano muvandimwe tuganire. Yego. Ubwo nangiye kuvuga icyo umuyobozi mukuru w'urwego rurebera itoro rya Methodiste nawe yabivuzeho. Kwisi? Kwisi. Uhakivuge nacyo. Musenyeri Joab Rahara wavuze ko ku ngingo yo gushyingiranwa nawe yashimangiye ko Bibiliya itavuga ibijyanye n'abaryama n'abahuje ibitsina ahubwo uburenganzira ishyingiranwa ry'umugabo n'umugore. Turekeraho. Reka nkore igikorwa cyo mu mwuka nkore profesi ubundi hari ibintu bibiri biza hana Imana iba bihagurutsa ku ntebe yayo ni ituro ry'umutima ukunze icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri ni isengesho ry'umukiranutsi niyo yaba ari umwana giye gusengera itoro rya Methodiste ibi bemeje abayobozi babyo n'abayoboke babo Imana yo mu ijuru izari hagararemo nubwo mu ijuru amatorero n'amadini atazarijyamo hazajya itoro rya Kristo ariko nibura impera umugisha w'abagabo mani isumba byose iki itoro rya Methodiste kiyemeje uzahagararane nabo kandi ubarindisha imbabazi zawe nubwo andi madini yaceceka ubwiza bwawe n'icyubahiro n'ihema ry'ibonaniro ryawe rizamanukire muri iyi nzu yitiriwe izina ryawe amen nabo reka mbatere kugizamo kubasengera Roma mbonye Nimbona na nimero y'umuyobozi w'itoro rya Methodiste hano mu Rwanda nzashyiraho ituro umuntu urizi uyifite nubwo abari mu mushumba ukomeye nzashyiraho ituro kuko guturira ku mushumba nicyo kintu cya mbere ubusenze kabiri nk'umuririmbyi urumva icyo bita umushumba ngo ureberera inama uhagarariye inama arahagarara akavuga ati ntibyemewe Bibiliya ntibyemera ariyo vare twizera ariko abandi baraza bahuho bavuga ati urabona uko byagenze nuko bimeze hari igihe ninjira iyo ngiye mu mwuka nuko bimera twaganira ariko hari igihe nizuru ubuntu bw'Imana isumba byose uretse n'aba Methodiste nk'abaporoso yego aba hariya babita abangirikani yes abangirikani ngira ngo nabo ubu ngubu ngira ngo basa nkaho bacitsemo kabiri yes kuko hari abemera ko bashyingira aha n'abatabyemera kuko mu itorero ryabo ryo mu Bwongereza kandi ari bo bafata nk'itorero rikuru kuko umushumba wanuze mu Bwongereza ngira ngo ubundi ngo ni we ubuhagarariye Anglikani ku isi yes abameze nka papa ariko bo barabwemera ubu ngubu nubwo abandi basa nkaho babihakara babihakanye ariko ne kitoro ryo muri Afrika ahubwo ryo ryabyanze oya ntago ari muri Afrika gusa kuko nabo hari inama iherutse kubera nanga mu Rwanda ya Poroso ariko nuvuga ngo abaje n'abatemera ubwo butinganye ababwemera banze kuza bo ntago baje menye n'abatabwemera nabo reka gire ariko urumva ba Methodiste ku isi bo baracyashikamye baracyari ku cyo Bibiliya ivuga bene wacu bakomoka mu Busuwisi bimeze bite na za Suwede uruteganya ko bazabyemera barabizamuramo se batabyemera are
Se kuki bacecetse ubundi ramugana. No no bafite nandi uhari ya amasisteme tujye twicecekera mwabana b'Imana n'ibyo tubona. Aha twigire rero kuntuza kuri iki kibazo cy'ubutinganyi. Uri muvuma y'abatinganyi. Yego. Imuvuma y'abatinganyi bite byaye ubundi mu byukuri. Uzi ikintu cyatumye Sodoma na Gomora hashya. Harimbuka. Harimbuka. Gushyarega ubwo n'ukurimbuka. Ni iki kibazo cy'ubutinganyi. Urego uyu munsi uvuze ngo hahiye. Habari show. Icyatumye Sodoma na Gomora harimbuka hakongejwe n'umuriro uvuye mu kanwa k'Imana. Ni iki kibazo cy'ubutinganyi. Uzi ko abamarayika baje muri Sodoma baje kureba ibyaho. Ngabagabo bakora iby'ubutingwa. Bahita bati muze tujye kwa Loti twabonye abagabo beza tubasabe kuryamana nabo. Loti arabinyinga ati ko ufite abakobwa banjye. Mwamba bari akabari mu muryamana nabo. Ariko aba bantu b'Imana mukabareka. Abamarayika bavuga ati nuko bimeze. Inkuru ibaye impamo. Ati ro hunga. Nawe mukaroti mpaguruka ni muhunga. Mukaroti ageze nyuma bavuga ati ariko Sodoma hari kibaya kimeze ukuntu. Arongera asubiza amaso inyuma. Yabaye inkingi y'umunyu. Tureke n'abatinganyi batumye Sodoma irimbuka. Natwe nitureba nabi uyu muvumo w'abatinganyi. Uyu mwandu w'abatinganyi abantu banze kuvuga uri kumva uratuma igihugu n'isi kizaho umugayo. Kandi birahagurutse Imana ku ntebe kuza gusuka umujinya wayo mu isi. Niba umutima w'umuntu ubabazwa n'icyo kintu ubwo Imana yawuremye babarite. Kwebwe reka tureke buri abantu benshi yo tuvuze ubutinganyi bumva kuryamana guhuje ibitsina. Yego. Ubutinganyi ni umwuka mubi uva ku mwanzi Satani. Wo gusenya imigenzereze, imiterere n'imiremekere y'ikiremwa muntu. Uyu mwuka cyangwa se iyi muvoma igenda yangiza umuntu kugera ku rwego ishaka no kujya ku mwana uri za Nyamagabe, ku mwana uri hirya za Cyangugu utazi n'ibya internet umugereho. Mbere bagenda bakora reforme aricyo bita RGTKP, sinzi niba uyizi. Ubu bashyizeho plus n'uburyo bari kurema kabati umugore wumva ashaka umugore mugenzi we agende baryamane nta kibazo Imana yaturemanye ibyishimo byo kuryamana. Ariko se koko niko mu mwimerere w'ubumana ari Imana yabiremeye? Kuki Imana irema bwa mbere itaremye Adamu wa kabiri ivuye ngo reka mite ndemo ndadamu ikaba ati si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umugore. Uwo ni umugambi wo kurwanya Imana no kuyimura ariwo Satani abantu bajya babaho munemere namwe bana b'abakobwa namwe bahungu babaha amafaranga mube mu etage meza ngo muba mu ma etage meza mukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka ariko mumenye ko muri kuzanira umuvumo isi n'ababyeyi banyu n'abana banyu n'abazabakomokaho. Uyu munsi hari abaryamana bahuje ibitsina abo si bamwe. Uyu munsi hari abaryamana akaryamana n'ibitsina byombi ubwo ngo akaba afite umuge mugenzi we baryamana ariko afite n'urugo. Ariko roba uzi ko bamugana ibyo bintu byantangaje barahari hantu bari inkuru nshaka kujya gukora rwose y'umugore ngo yarayishakanye n'umugabo. Yes. Ariko umugabo ngo akamuta mu buriri rwose akajya kwishakira andi bagabo da. Yes. Bagenzi nyine niyo bita RGTKP niyo nahoze nkubwira SBNG uri kumva ubwo mvuze abaryamana bahuje ibitsina ku mpande zombi nkabakaba n'abaryamana uri kumva ku mpande zombi hari umuntu ejo bundi nawe n'umutinganyi uri kumva nabonye hano ku mbuga nkoranyambaga ari kuvuga ngo ubundi se ngo kuryamana ngo abantu bahuje ibitsina ngo hari abenshi hari n'abaryama badahuje ibyo bitsina. Yesu abakora sexe zo mu kibuno ubwo bari guhuza ibitsina cyangwa ni igitsina n'ikibuno biba biri guhura ababona abandi bande ntibahari se twaka shitani mu izina rya Yesu abageze n'abaki bakora sexe gute. Abantu mujye muzana umwanda mubi mwisi ariko munamenye ko muri kuzana umwanda mwisi tuvuga ibintu mu mazina yacu. Ahubwo wa mugani uvuze icyo nanyibutse. Eh. Nabonye ngo hari muvoma y'abantu batajya bagira ibyishimo bishingiye ku mibonano mpuzabitsina. Nibyo niko kukubwira turajya kugira hari turaza kugera icyo bose ni muvoma ikomeye ufite n'amabendera
mwebwe ushora kwa muzi ngo nubuti iyo tuvuze ubutinganye ni ugutingana ariko uyu muvoma iyi muvoma sataniste ya RGTKP plus nagari kigamije igamije kwangiza imitekerereze ijyanye kubyishima imana yaremanye umuntu ubundi ibu buryo bwo kwishima bwa sexe ni uburyo buri karemano bw'umuntu imana yamuremye nakana gato akakivuka mona ko kavukaga gatangira kwerekana ko kazagira ibyo byishimo hari ari abantu bari kuzanira muvoma yo kubereka ko umunezero wabo waba kuryamana n'abana wanyumvishije kuryamana n'abana itabemera babakire dufite baba barashinze amazu ya rwihishwa bajya gufata ubwana bw'ubukobwa bukiri butoya n'ubuhungu bukiri butoya ngo isi ntizabemera nkuha makuru mpe n'abadukurikiye amakuru ngiyewe nigeze gutwarwa n'umumotari umwe w'umwana w'umuhungu ama inkuru numva mfite agahinda n'umubabaro arambwira ukuntu hari abamama bakuze bafite ahantu bahurira birwa bahamagara utwana tw'uduhungu dukiri dutoya ngo baryamane nabo uri kumva ngo iyo uryamanye n'umwana w'umuhungu utarakora sex n'umunsi n'umwe imigisha ye n'amahirwe ye yose akuzaho none uri kumbwira ngo ibyo ngo sinaga izabyemera ubwo se habuze abandi bapapa ko ari uwo mwana w'umuhungu wabimbwe yambwiye ngo ukuntu ngo yagezeyo aryamana n'umumama umwe uwo mumama ahita muha passe ku wundi mumama ngo arambwira ngo uziko nakoreraga 150,000 ku munsi bivuze ngo ubu muri komantere ari wahita twandikira taho hantu nihe nanjye ngeyo sinzi niba uri kunyumva neza hari wahita kuvuga ati dushakira uwo mwana w'umuhungu ngo isi ngo ntabwo izabemerera are itabemerera se muri amerika se abantu batuye muri amerika cyangwa se batuye i burayi nimutubwize ukuri ntibyatangiye ko abana mu ishuri bigishwa ko ari uburenganzira bwabo kuba wakora sex babuzwa uburenganzira babuzwa ibyishimo kandi baragenewe ibyishimo byo gukora sex isi ntabwo izabemerera kandi ari byo iri kwintroduwiza nkubwira abandi se ubu hari abandi batangiye kuzana muvoma turi kugendana zo kumva ko bakoze sex n'inyamaswa ariko imana yabaremeye kuki si imana yashyizeho ihene ikashyiraho n'ihene ngenzi yayo itari yaravuze ati ihene nizibeho hari abantu nazigeneye kuko satani ari umuntu mubi hari abandi ni benshi muri iyi muvoma ya dodonko twebwe twita abatinganyi iyo tuvuze abatinganyi ni gato ni nini cyane hari abandi noneho bo bavuga ati mbo njyewe Robert imana yakoze ikosa iribeshya nari kuvamo agakobwa keza none yangize ikigabo sinzi niba uri kunyumva neza mu by'ukuri ndajya muri laboratory bashyire banereye imisembura wari wahura abantu badukurikiye baba i Burayi aho naha ntabwo biratangira kuza ko mu isi mukemura ariko hari abantu bazwi ibyabayeho yes ngira ngo niba ari papa wa Kardashian famiye ya Kardashian papa wabo yarihinduye yigize umugore ubu ngubu yes ngira ngo yanashatse hari umuntu w'inshuti yanjye yigeze kumbwira aba muri Poland yambwiye ngo yagiye gucyura umwana ku ishuri arababara bien ngo yahuye n'umugabo bateye imisemburo abona amabere yatangiye kuza ikibuno kiragera ibi nyine cyaje uri kumva ariko transformation y'ubwanwa ntirahinduka aracyafite bwa bwanwa butaminije sinzi niba uri kunyumva neza abo bose bari muri iyi miryango uri kumva muri izi muvoma z'abasataniste kandi barabikora bakaza bicecekeye gahoro gahoro mukagira ngo ni ibintu byoroheje uziriya plasi bashyiraho ngo isobanura n'undi muntu wese utari isobanukirwa n'undi muntu wese ushobora kuba ahohotererwa mu rugo akaba atari isobanukirwa nawe ngo ari uko imana yamuremye akaza kumenya ko imana yamuremye wenda mu kuzajya aryamana n'inyamaswa isahani igeze urayizi ngo hari abandi imana yaremye gukora sex bitababereye bakwiye kuyikora mu bundi buryo sinzi niba uri kunyumva neza abo nabo ngo nabo bakwiye kwisobanukirwa
ngo ibyishimo byabo bitaba mu gukora sex ubwo biba handi hantu na urumva isi kugeza hari indi mukamwe kabyo satana azatuzanira muzagafatisha amaboko yombi nibi y'Imana yicaye mu ijuru ikabona koko aho bigeze mwumva bitayibabaza mwumva bitayibabaza koko reka nokuri mfasha umwanya nongera shimire iri toro rya Methodist yego ryakoze ikintu gikomeye iyababera bose nabandi bayobora amadini bahagurukaga nicyo duhora tubasabira bagakora ikizi isi yaba amahoro ubwo tugaye rero n'abanyamadini bacecetse batari kugira icyo babivuga tutabagaya si tutabagaya kuko niba abandi bose babidekara bati abana ba Methodist batweretse ko bo bagendeye ku cyo bibiri ivuga my dear bibiliya ni itegeko nshinga ry'abizera yes niba bavuga bati twe dushingiye kuri bibiliya ntituzigera duhurwaho mwebwe ahubwo mukaba mwatangiye gukora mvumazi sensibiliza abantu ngo bibiliya zigiye kubura ariko zigiye kuburira hehe bibiliya zigiye kuburira abantu ariko bajye bicara banabwizwe n'ukuri bibiliya zigiye kuburira hehe ubwo bibiliya yabigeze ku madorari 50 dukurikije agaciro ka bibiliya ninde utayigira zigiye hehe ni ikintu cyo expired isaje ubu bibiliya nyimaranye imyaka ingana ku buryo mubanga bibiliya zigiye kubura asanga izaburi kazagaruka irimo ko nyine barashaka kuyihinduka umwe na wavugaga ngo barayapudetinga n'izi barashaka kuzinyereza ubuzi ko bagiye kuzashyiraho abantu bazajya bazibira mu nsengero muri mu mwuka ugasanga abantu mudukurikiye nimujya muziburira mu nsengero zanyu ku wa mbere ukaza gusenga pa bakayinye mujye mucunga bibiliya zanyu musenge ziri mu mitima yanyu gutyo hambi babwiza ukuri ubu bagiye kuzashyiraho abajenti bo kuziba yageza yibye bibiliya bakamuha amadolari 100 abahungu ntibarasarira mu nsengero ikinajyo tugiha ishuri no ku ruhimbi bazajya bazikura mu magosi ubu ni cyo kintu kigiye gukurikira kandi muzabibona ubu bagiye gushyiraho abajura biba bibiliya kuko ibintu byose akenshi iyo bigiye kuba kuko bibiliya ariyo irimo ajenda n'umurongo w'isi guhera mu itangiriro kujya mu byahishuwe ni isi rebera rero bagomba kuzibahisha ntabwo mujya mumenya ajenda ziba zihishe inyuma ese roba ubundi wenda reka tugaruke nko ku itorero rya ADEPR aho rino wenda yari ryagaragaye ubundi byari bigize ko ADEPR iceceka burundu ahubwo igatanguranwa no kuvuga ko nta cyabaye kuko muri reaction bakoze nabonye rero kuzana wa mugore akavuga ko kirari igitambaro gisanzwe ko atarazi ibyari byo kwadasanzwe n'umutinganyi umuyobozi na bakoze ati nta cyabaye nta gikuba cyacitse ariko abandi bakerekana kuri uwo mugore ibyo yakoze yari abizi kansubiremo ADEPR nta gikuba cyacitse kankoresheje ijambo uraza kunyumva neza iyo nyine itangira abantu barikanga kuba ADEPR yarakoze biriya nibwo idini ryagakoze ariko mu isi yo mu bumana igikuba cyaracitse imana yabikoreye iki yagira ngo abera baba muri ADEPR bahishurirwe ku ikipe bakina nayo batayizi niba uzi kuri kugana ku musaraba ujya isiyoni ngiby'ibihembo by'isi ngiby'ibihembo iby'idini igomba kubahemba kuko muri ajenda satana akorana nayo akorana n'ibintu bitatu narabivuze ubwashize agira ubutatu nawe akorana nabwo hari umuhanuzi w'ibinyoma ariwo bosi w'amadini akaba antikristu ariwo bosi w'izi muvoma zose twirwa tuvuga hano yego akaba na satani ubwe iyo si trinite umuhanuzi w'ibinyoma antikristu na satani mwenyewe mu isi yo mu bumana habaye imana mu bumana akabaho kristo mu bumana akaba n'umwuka wera mu bumana yego ubwo udakorana na trinite ya satani akorana na trinite y'imana ari niyo mpamvu tuza hano tugahishura amabanga ya trinite y'umwijima nk'uko na trinite y'umwijima nayo iza gutwikira abera ngo batabona amabanga yo mu isi y'umwuka w'ubumana roba ngira ngo ubwo birasobanutse abantu barabyumvishije ndabinginga bene data babyeyi mufite abana babatinganye mubapfukamire ku mavi mubasengere ndabinginga abagore mukeka ko abagabo banyu ari abatinganyi mufate umwanya mubasengere ndinginga abashumba bose
bagihagaze ku rufatiro rw'Imana isumba byose musengera igihugu cyacu cy'u Rwanda uyu mwuka w'ubutinganyi wahagurutse Imana kandi mwayibona bwashize nakubwiye ko urushya Imana ikubise urwumva gatatu Pawulo ararwumvisha abantu uhereye none ahangaha nkongera gukora icyaha ukundi irarura Imana ikanze kuri buto y'urushyi rwayo biturutse ku butinganyi yabamara Roba nako byoroshye ikiganiro cyari Gospel Vara Gospel Vara